Hello everybody, how you doing? Very fine, I wish. Nitwa Nuello Okoye, aha ni kuri Nuello Okoye Space. Ndagushimiye cyane wowe wahisemo gukurikira Nuello Okoye Space. Icano yacu. Niyo mpamvu tuba turi hano, ibyo dukora byose ni mwebwe mutuma tubikora. Warakoze, nshimire wowe wakoze subscribe ugahitamo kuba umwe mu banyamuryango ba Cano ya Nuello Okoye Space. Warakoze cyane. Nuello Okoye Space ni channel ikora ibiganiro ku bintu bigiye binyuranye, ngira ngo nko ku muntu mushyashya kuri channel cyangwa umuntu mushya kuri channel cyangwa umuntu uri kumva iki kiganiro atarasanzwe ajya kuri channel kureba. Ni channel navuga ko yagiye ikora ibiganiro ku bintu bigiye bitandukanye. Nko mu bijyanye n'amateka, ni Cano yagiye ikora ibiganiro bifite aho bihuriye n'amateka. Mwabonye ikiganiro twakoze ku bwicanyi bwabereye mu Burundi ahitwa Ntega na Marangara. Ni mugenzi wacu Clement Karambizi wagikoze, tunamushimira cyane. Twagiye dukora ibiganiro ku bijyanye n'umuco. Mwabonye ikiganiro twakoranye n'umusaza Kajuga, tuboneraho no kugira tuti aruhukire mu mahoro, kuko musaza Kajuga nk'uko mwamubonye muri uyu mwaka wa 2024 mu kwezi kwa gatatu yitabye Imana, tuboneraho gukomeza umuryango we n'inshuti ze muri rusange. Aha Kajuga rero akaba we yaratuganirizaga ibijyanye n'umuco, atubwira uburyo yagiye ibwami, agiye gucungura se wari ugeze mu zabukuru, amucungura ku nshingano zo kubikira no kubambura umwami. Abatabizi icyo bisobanuye, ni ugucura kubikira umwami no kumucurangira kugira ngo asinzire, hanyuma kumubambura no kumucurangira mu rukerera kugira ngo akanguke. Ibyo rero zikaba ari zo nshingano yari afite. Hanyuma twagiye dukora ibiganiro bitandukanye, twakoze ku bijyanye n'imyidagaduro n'impano. Mwabonye ikiganiro twakoranye n'umwana muto w'umuririmbyi yitwa Izere Luange Oha, abantu benshi baranagikunze, n'umwana w'umuhanga. Mwabonye ikiganiro twagiranye n'umukobwa w'umusizikazi witwa Teta. Twagiye dukora ibiganiro bitandukanye, twakoze ibiganiro by'ubuvugizi. Hari umwana wo ku Kitabi wari wagize ikibazo avuka adafite umwenge wo mu kibuno aho bitumira, aho naho twakoze inkuru y'ubuvugizi. Mboneraho no kubabwira ko kugeza ubu amakuru ababyeyi be bampaye, nubwo tutarasubirayo ngo turebe, batubwiye ko umwana yamaze kuvurwa, ubu bamushakiye inzira yituma mu buryo busanzwe. Twagiye dukora no ku bijyanye n'ibidukikije, twaberetse ishyamba ryo mu bisi bya Huye, gahunda yari iriho yo kurivugurura, twaberetse ibinyabuzima mu ishyamba rya Nyungwe. Ni byinshi mu bijyanye n'impano. Ntabwo nakwibagirwa kubabwira ikiganiro twakoranye n'umuhanzi Nzinzi wanzigiye, cyakozwe na mugenzi wacu Emmanuel, nawe turamushimira cyane. Dushimira rero na buri wese wafashe akanya agafata video yacu akayireba, agakora like, share na commentaire, by'umwihariko ko ama commentaire hari byinshi cyane agenda dufasha guhindura. Niyo mpamvu rero kuri ubu twagira ngo dufungure ibiganiro muri commentaire, muze kunyuramo mutubwire mukurikije uburyo Nuello Okoye Space yagiye ikora. Twifuza kwaguka, turashaka gukora byiza kurushaho, kubaha ibibanogeye, ibibanyuze. Muze kutubwira buri wese ku giti cye, ubona ari iki twakora, ubona ari ibihe biganiro twakora, ubona ari iki twacisha kuri iyi channel kugira ngo urusheho kunogerwa, wumve ko nawe wisanzemo. Muze kugenda rero mubishyira muri commentaire kugira ngo turusheho kugenda dukora byiza kandi bibanogeye. Natwe ku ruhande rwacu nka Nuello Okoye Space turiho turabategurira byinshi kandi byiza mugiye kujya mubona vuba mu minsi igiye kuza. Tunabiseguraho ko mu bihe byatambutse mwagendaga mumara igihe mutarabona ikiganiro cyabaye uploaded cyangwa twashyizeho, ariko ibyo byose kuri ubu bikaba bigiye gutungana. Ndabashimiye cyane rero muri rusange abo tumaze kuba umuryango umwe kuri Nuello Okoye Space, ndetse n'abandi bazagenda baza, namwe ni karibu.
reka mbashimire mbabwira ko ibyiza biri imbere turiho tubategurira byinshi kandi byiza bitekerezo byanyu kandi nabyo ni ingenzi ni bimwe mu bizadufasha kunoza ibyo dukora buri wese aho ari namubwira ngo ugire ibihe byiza Imana ikurinde kandi twizere ko bizagenda neza buri wese rero wafasha umwanya we akatwumva akatureba agakora subscribe cyangwa akahitamo kuba umwe mu banyamuryango bacu Imana iguha umugisha nawe kandi utarakora subscribe nicyo gihe karibu mu muryango tukomeze twagura umuryango iyi ni Nuello Okoye space genitwa Nuello Okoye bye bye jablesse